Gucikira no guterura mu muco nyarwanda. Mu mibereho y'Abanyarwanda mu bihe bitandukanye habayeho uburyo butatu bwo kubaka urugo, aribwo gucikira, guterura cyangwa gushyingirwa. Gucikira ni igihe umusore n'umukobwa bumvikana bagashinga urugo mu ibanga. Guterura byo ni umugenzo abasore bakoraga bagashuka umukobwa bakamurongora ku ngufu cyangwa se kumwiba. Naho gushyingirwa ni umuhango ukorwaga wubahirijwe intambwe zose guhera ku kurambagiza umugeni kuzageza asabwa agakobwa, umuryango we ukamuhekera umuryango wamukoye, akarongorwa n'umusore bamukwereye. Kuri ubu ni nabwo buryo bwemewe bukomatanya imihango ikorerwa mu muryango, muri leta, igasorezwa mu madini. Umwihariko kuri ubu ni uko bikorwa habayeho ubwumvikane hagati y'umukobwa n'umusore ndetse n'imiryango yabo ibizi. Ese habagaho gucikira byagenze bite? Mu buzima busanzwe bwa Kinyarwanda n'ahandi, umusore n'umukobwa barakundana babanje kubyumvikanaho cyangwa gushimana imico n'imyitwarire cyangwa se uburanga nk'ikigenderwaho muri iki gihe. Umuryango w'umuhungu n'umukobwa bashoboraga kuba bafitanye amakimbirane, bakumva ko urwango bafitanye n'abana babo barugenderaho. Mu gihe urukundo rwabaga rwaganje biri mu muryango, aba bana babonaga ko nibamenyesha ababyeyi iby'urukundo rwabo na gahunda yo kurushinga bashobora kubyivangamo ntibibe bikibaye. Umusore n'umukobwa nibwo bafataga umwanzuro wo gushakana mu ibanga, byarimba bakajya kuba kure y'imiryango yabo. Hari kandi ubwo umusore yahuzaga n'umukobwa ariko umuryango we ntumwishimire mu buryo butandukanye, cyangwa se umukobwa ntiwishimire uw'umuhungu. Kutishimira umuryango byaterwaga n'uburanga bw'umwe, imiterere ye, ubwoko aribyo bakunze kwita clan and tribe mu rurimi rw'icyongereza, cyangwa se ubutunzi aribwo umubare w'inka. Guterura n'impamvu byakorwaga. Uretse na mbere, ubu ngubu hari ubwo umusore abenguka umukobwa ariko yamusaba ko bakundana, ntamwemere ko atamwiyumvamo cyangwa se abona atujuje ibyo yagenderaho ahitamo. Hari ubwo umusore ataviragamo aho, cyane mu gihe yabaga ageze mu kigero cyo kubaka urugo. Umuryango w'umuhungu, inshuti ze cyangwa se umuryango we bagambanaga uburyo bazashuka umukobwa bagahurira nk'ahantu bashoye, nko ku mabuga, ku mugezi cyangwa se mu rubohero. Bakamuterura, bakamuheka mu mugongo maze bakamujyana mu rugo rushya umusore yabaga yarubakiwe. Icyo gihe se umubyara niwe wamwubakiraga. Iwabo w'umusore nyuma y'igihe runaka bengaga inzoga maze bakazijyana kuzitura ku muryango w'umukobwa bakawumenyesha uko byagenze ngo batware umukobwa, bikitwa kwirega. Muri icyo gihe umuryango wamaraga kumenya ko umukobwa wabo bamutwaye, nta kindi warenzagaho keretse kwakira umusore nk'umukwe wabo. Umukobwa nawe ntabwo yashoboraga gutekereza ibyo gusubira iwabo kuko yabaga yabyakiriye mu gihe yabaga yamaze gutakaza ubusugi, kuko gutakaza ubusugi nibyo byasobanuraga iki gihe kuri umugore. Gusa umwanditsi w'umusizi Nsanzabera Jean de Dieu mu gitabo yise Umuco mu Buvanganzo yavuze ko umuco wo guterura utakomotse mu Rwanda. Abanyankore na Ndorwa nibo bawuzanye mu rwa Gasabo, cyane cyane ababaga badatunze cyane, tubibutsa ko ikimenyetso cy'ubutunzi mu bihe bya mbere ari umubare w'inka. Gucikira no guterura bifatwa bite muri iki gihe? Muri iki gihe umusore n'umukobwa bashobora kumvikana bagashakana mu ibanga, ariko umuryango cyangwa ibiri ikaba ishobora kubyivangamo, bombi bagatandukana. Ya mpamvu yo kumva ko umukobwa yamaze gutakaza ubusugi nta kintu kinini bikivuze. Gucikira muri iki gihe ni ukwishyingira cyangwa se gukocora. Bitewe n'impamvu zirimo ubushobozi buke, muri iki gihe umukobwa n'umuhungu hari ubwo bumvikana bakishyingira, cyane iyo nk'inkwano umusore yaciwe atabasha kuyigondera kandi umukobwa yumva ko itaba ishingiro ryo kubana kwabo. Amakimbirane yo mu rugo nabwo bemera kuyarenga, nabwo bagashakana. Guterura byo ntabwo bikiriho muri iki gihe. Mu myaka ya vuba byatangiye kugabanya ingufu, nyuma y'aho ubukangurambaga ku kumenya amategeko, uburinganire n'ubwuzuzanye ndetse n'uburenganzira bwa muntu bushyiriwemo imbaraga. Kuri uwo muntu wagerageza guterura umukobwa ntawe yaba atandukaniye n'ukoze icyaha cyo gufata ku ngufu kandi yabihanirwa n'amategeko. Gucikira ni umugenzo wabayeho nyuma. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri.